Chéri, sha umva, uyu munsi saa sita wantekeye ibiryo biryoshye, ntabwo wabyumva. Erega guteka na byiza supérieur. Eh, Mana yanjye, urarenze rwose pe, byari biryoshye cyane cyane pe. Urabona ibiryo ngiye nteka biba birimo urukundo. Shabiri, urarenze, si n'urukundo gusa. Urukundo ngukunda, ubundi ntabwo nagutekera ifiriti iteka nabi. Noneho kurira ku isahani wogeje rero, mba numva nageze mu ijoro ritoya, ntabwo wabyumva. Wowe bindekere, ntabwo wazandwarana. Sha wapi. Igihe Chéri. tugikundana, ubundi njye nahisemo kugufata neza uko mbishoboye. Sha ya bose Kandi ndabizi nta kintu na kimwe kizananira. Ya bose bagiraga umugabo nkawe, ntabwo wabyumva, bagufite babyumva. Ufite nawe icyo ubarusha rero, ujye ubyirata mu bandi. Sha chéri, nawe urabyumva, ntabwo nabura kwirata. Ni ukuri ndagukunda. Eh, nanjye ndagukunda cyane. Ukunze uri mwiza, kandi uhora uri mwiza imbere yanjye, mu maso yanjye. Chéri, nawe uri mwiza cyane, yaba ari mu mirimo, yaba ari mu ki, byose. Ariko Urarenze. urabona ko agasahani hano kamwe kamenetse. Uzashaka ukuntu ugura kandi dore Sha chéri, ibyo nta bizi kibazo. Ngewe nirirwa hano ndeba ko utari buze kugira ikibazo mu nda, ukaguma uri na mwiza. Chéri, nta kibazo, nta kibazo, ibyo ni ibintu byoroshye. Ushaka ukuntu nyine ugura akandi gasahani. Oya, nzagura uturenze kamwe, nta kibazo, ntugire ikibazo. Ntacyo, nanjye nkomeze noze udusahani, mu kanya ndajya no kwanura turiya twenda kuko ndi kubona imvura ikubye. Sha chéri, nyine gira vuba pe, gira vuba yanure, ndabona harimo n'iyumye, gira vuba vuba. Ariko narebye mu gitondo mbona inzara zawe ntabwo zisize neza. Sha chéri, nawe wabibonye. Ushaka ukuntu ujya no muri salon. Erega mugabo mwiza unyitaho, uba ureba n'ibyashaje. Oya, gusa neza kwawe, urabona impamvu nkora ibi byose ni ukugira ngo use neza. Chéri, ni ukuri pe. Erega ndagukunda, si Nanjye ndagukunda cyane, mutima. Kandi birakwiye. Yemwe abaha, mwiriwe. Mwiriweho. Mwiriwe, mwiriwe. Yewe, ni karibu. Yewe sitari. Yewe, muraho mubye. Mukomere, mukomere. Mukomere Nikoze. cyane. Oui. Twari dukumburanye, hari hashize iminsi Cyane, ni myinshi. karibu. Umeze ute? Meze neza, ni karibu cyane, ba wicaye. Sitari. Chéri, wajya kunzanira amazi nk'amasi? Ntacyo, kazi nyazanye, ni ukuri mukobwa kanzana amazi. Zana amazi. Aho musitiro ntabwo tusabe tukuzanira icyo ubonye. Amazi yo kunywa yonyine, muraba mukoze. Ntacyo, kamuzanira amazi. Karakwirirwa nzana akandi gatebe niyicarire ngaha. Umerewe ute se we? Cyane, jyewe ndumiwe. Umijwi nigize. Ariko wambabariye ukambwira, njyewe urebye ukuntu mba nashyashyanye, urebye ukuntu mba niriwe ninyuranyuranamo, ntiwareba. Winyuranyuranamo se mu biki? Imirimo yo mu rugo yangize umucakara, sinkibona n'umwanya wo kwiyitaho. Gusa urantangaje, imirimo y'iki, ya hehe? Yo mu rugo. None umugabo wawe ndasanga arimo aroza ibyombo. Wicaye. Icya mbere ni ubwumvikane, chéri, uwanjye arabikora. Mbese ubwo uraho rero urasamye, yego, umugabo wawe ntabwo ajya yoza ibyombo, ntabwo ajya agaburira abana, ntabwo ajya agira ati. Ubu mvuye mu rugo ngaburiye abana, mvuye kwahirira amatungo, ibyombo nabyiyogereje, buri kimwe cyose. Ahubwo ubu Uranshimisha ndatunguwe. rwose. Ngo nguki? Shawe, wambabariye ukambwiza ukuri, buriya nta banga ufite ukoresha? Chéri, nta banga nkoresha. Icya mbere nyine ni ubwumvikane. Noneho uraho Mbese njyewe- urasamye, uraho urasamye gutyo gusa, agomba kubikora ku kibi n'icyiza. Shawe, ufite irindi banga. None se ubu njyewe iwanjye ntabwo twumvikana? Nuko rero wowe ugomba kwihagararaho nk'umugore, akajya agufasha imirimo, buri kimwe akakigufasha. Niba urimo urateka, yoza ibyombo. Koko? Nibinaba ngombwa wicare Shawe, abikore. iwanjye sinzi ko ibyo bintu yabikozwa. Ugomba kwihagararaho nk'umugore. Urimo urambeshya, ushobora kuba ufite ibanga ukoresha. Nk'inshuti yawe, wambwije ukuri koko. Nta rindi banga, icya mbere ni ukwihagararaho nyine, kuko iyo wanjye nagize amahirwe mbimutangiza tukibana, ntabwo ari ibintu Ku naje buryo nza ngo nkureho. wicaye ari koza ibyombo, agahaguruka akajya kuzanira umushyitsi amazi? Cyane rwose, wamenya se atabikorana n'urukundo rwinshi cyane ahubwo? Shawe, si urukundo, harimo ikindi kintu kibyihishe. Nta rukundo. Chéri, waje. Ari yakira amazi. Mama we. Sha, murakoze nyine, nta kundi basi. Mana, ndishimye. Chéri se, Oya, chéri uba ugomba ni umugabo kwishima mwiza. kuko abantu bakundana baba bagomba kubana neza. Umugore wanjye ndamukunda. Urakoze, Nta mpamvu mugabo ariko yo mwiza. kwirirwa abantu baryana. Niyongeze nashira kano kambe mfatisha imbabura hariya. Nze mpite nkomeza ibyombo mbirangize byose. Chéri, agasafuriya wagatunganyije se? Nakogeje, ni nakogeje mbere. Ntaribi. Kambe shyiraho amakara. Sawa, wabibonye wowe. Agiye gucana n'imbabura. Cyane rwose. Reka nkubwire, urabizi turi inshuti, babarira umbwize ukuri. Chéri, nta Maranye rindi n'umugabo banga. imyaka 7, sindanamubwira ngo basi mpa n'itasi aho ngaho nsukira umuntu amazi. None nsanze arimo aroza ibyombo, agiye gufatisha imbabura, ateka rwose. urye. Dore urimo yanamesha uroza inzara ahubwo. ntaki Yanamesha. niwe wafuze. Ngo iki? Koza inzara? Ambwiye yuko abwo agiye kumerekeza muri salon nkongera kujya gukoresha inzara zanjye, abona zanacupiye. Koko? Cyane rwose. Shaka ikindi kintu wicariyeho si gusa. Ikindi se? Nta kindi chéri, nta kindi. Wowe ugomba kugenda ukihagararaho nk'umugore, niko nakubwiye. Nutihagararaho, ubwo nyine nawe uzakomeza ugore. Kwihagararaho, kurindaho umugabo acana imbabura, akoza ibyombo, ngo ni ukwihagararaho mu rugo? Akanateka ahubwo. Shaka ufite ikintu ukoresha utajya umbwira. Nta na kimwe. Wowe ugenda ugerageze, sibyo? Wowe genda ugerageze, uzambwira icyavuyemo. Nta kundi, basi nyine nanjye akanjye ndabigerageze ndebe. Ngenda ugerageze, ubwo uzambwira. Nibimpira nzagaruka nkubwire. Nta Ariko kuntu simbyizeye. bitazaguhira. Uw'iwanjye ndamutinya. Aha, ugomba kugerageza, ugomba kwihagararaho nk'umugore. Nta mpamvu yo kujya yirirwa agutoteza, yicaye hariya, genda ugire gutya, genda ugire gutya, ari aho ngaho yicaye gute se? Bizakunda? Bizakunda kandi cyane. Ntacyo, basi ngende ngerageze ndebe. Sawa nyine, genda. Ariko ndabona ibintu Uzambwira. inyuma yabyo yihishe ikindi kintu Nta ntamenya. kindi, nta kindi, uzambwira. Mugabo n'iki hasi ari hehe ubundi? Ari mu bikari, ari mu bikari. Bimeze bite se? Uri mu makara. Akumura ni ya feta. Ya Timoteyo ahubwo. Zakumiro baho. Ya nyasi. None se mwe bigenze bite ko Cyane muza biragoye. museka? Uri guteka. Ubwa mbere mubonye umugabo arimo gushyira amakara ku mbabura. Erega uriya mugore, ubundi uriya mugore ntabwo ari uwo mu gikoni. Oya, Nyine ni wowe nyine. Banza umbwire Wowe usa n'amakara. niba ari ubwa mbere ubonye umugabo ari gushyira amakara ku mbabura. Ca bajya babivuga mu Gifaransa, babivuze ukuri, c'est une lipote toi. Kafihe. Titwa. Titwa. Emera nyine ubikore. Muri bikore muri ikigore. Ah, mwa bagabo mwe rero, reka mba tuvugishe ukuri pe. Ariko oya, reka tuvugishe ukuri. Muje kunsura, muje gukora iki? Oya. Kuko ndi Twa turi kumva gutambuka. Yewe, twari turimo turatambuka. Kari gutambuka, twari turi kujya kwa Rato. None niba muri gutambuka, mutambuke. None se Noneho ibintu reka, afite by'umugabo. umugore mwiza shawo, afite umugore mwiza, afite amabuno. Kandi Ntabwo ari wa mu mugabo we. gikoni. Afite amabuno shana, ikigore cyiza shaka. Wa mugabo we. Cy'igitesi sha. Ubu wambwira ukuntu wabonye umugore wanjye ko ari mwiza? Sha, uriya mugore ni mwiza sha, tujye tuvugisha ukuri. Ko umugore aba ari uw'umugabo, ari uw'abantu bose. Reka nkubwire. Mwasha, ni ukuri njye None namugura. ikigaragaza ko umugore wawe atari mwiza, ikibigaragaza ni ikihe viva? Ni mwiza nyine, kuko mba nabiharaniye ko Ujye aba mwiza. unakaraba, Ntabwo ari mwebwe mba nabikoreye mwebwe, ko njyewe nkora imirimo yose kugira umugore wanjye abe Wowe mwiza. ndaje igenda cyawe. Umva wa mugabo we, ntunsuzugurire iwanjye, Aya, kuko tega ntabwo tugende. nkunze, uri kumva? Reka tugende. Gume mu kazi kawe. Mugende nyine, murenge ngoga, mugende Reka amahoro. turengane. Mumpe amahoro n'umugore wanjye. Twirenganire Muduhe mbega. amahoro. Asha. Mugende. Amahoro. Mugende, oya, mugende. Twigendere. Mugende. Utansiga amakara njye nahita Genda. Ntudukoreho washano. Aya, gusiga. Sha, nakoroga, Mugende. sha. Mumpe amahoro iwanjye. Buretse. Hano ni iwanjye, ntabwo Nta niwe wahunze hano. Kandi Hari uyu polisi. mugabo, uyu mugabo njyewe, uyu mugabo njyewe, noneho agasuzuguro n'isoni, ntimuzongere kugaruka iwanjye mwa bagabo mwe. Bagabo b'injajwa. Korera umugore bivuze ngo njyewe ntekera umugore wanjye kugira akomeze abe mwiza, bakaza bavuga ubugambo. Kandi biriya bintu ngenda byanga. Ariko chéri, n'ubundi kandi urongera uragiye koko? Nawe wagira nkora iki? Sa nawe urakabije ni ukuri, n'ubundi kandi urongera uzindutse ugenda. Ese wagira ngo nirwane muhira? Nta kintu wamfasha muri uru rugo koko? Nk'igi cyo ushaka ko ngufasha? Cyabura, urabona iriya kuvureri ntayishobora kuyifura njyenyine. Ni njye usanzwe ugufurira se? Ibyombo ntibyogeje. Reba iyi nzu ukuntu ingana, ngiye kuyitorosha njyenyine. We wajya unangirira impuhwe koko basi. None urashaka impuhwe zimeze ute? Ibaze nka ruriya rukuvure rusa, ndarujyamo ndufure njyenyine. Niwumva utarushobora, urutumbike, urwihorere, wongere urwinure, urwanike. Ubu se uje ukamfasha nibura ukagenda turangije. Uragira ngo iwawe. ngufashe iki nyine? Uragira ngo ufashe iki? Mfashe basi no koza biriya byombo cyangwa Ntabwo. mfashe iriya kuvure. Yumva neza, untega amatwi. Gukoropa si ibyanjye, gufura si ibyanjye. Iyo mirimo yose uri kurata ni iy'umugore, ntabwo ari iy'umugabo. Ujya umenya akazi kawe n'akazi k'umugabo ako Muri ariko. uru rugo narugorewemo pe. Warugorewemo gute? Ibintu byose ku mutwe wanjye. Urugo warugorewemo ni inzara ikurya. Hasheri, nibwo inzara yabitangiye, ariko nibura basi ukanamfasha imirimo. Ngaho uvuga icyo wabuze muri uru rugo gituma uvuga ko warugorewe. Ngo basi ngwino uteke mbe mfura. Nteke? Njyewe nteke? Ngwino ni ukuri, basi uteke njyewe mbe mfura. Mu None gikoni? Njyewe mu gikoni? Nawe ushobora uba uri kwigira uti usigaye bundi nagiye kwa Munyaneza ngasanga Munyaneza arimo aroza ibyombo, arimo aracana imbabura. Usa nta nubwo uba ubona umugore we ko asa neza. Njye ntabwo uba ukeneye ko nasa neza. Uwo Munyaneza uvuga n'uwo nzi cyangwa n'undi wundi? Yesu, ni ukuri, ejo bundi nari ndiyo nsanga Ndi ari kukubaza, koza nsobanurira. ibyombo. Uwo Munyaneza uvuga n'uwo nzi Munyaneza hano cyangwa munsi y'urugo. n'undi wundi? Munyaneza wa muturanyi Aha ngaha wacu. y'uwo muturanyi? Ehe, hanyuma usanze ari koza ibyombo? Nagiye nsanga ari koza ibyombo, umugore wiwe yicaye. Wumva izindi ngo ukuntu zubatse, ariko hano nakubwira ngo basi mfashe unateke mbe mfura, bibe intambara. Ikindi yakoze ni Turabona iki? tuzageza Ni iki ryari? kindi yakoze Munyaneza uhari ikindi? Yacanye imbabura mpari mbireba. Amaze gucana imbabura? Arateka nyine, atekera abana bari burye. Amaze guteka? Umugore wiwe yari ari koza inzara, arangije arahaguruka aragenda, asiga umugabo arimo arateka. None we ndimo ndanakubwira ngo ncanira nanjye mbe mfura, wanzi. Umugore ari koza inzara? Ibintu bizahora ari intambara buri gihe, buri Nsubiriramo ahubwo icyo ndi gihe. kukubaza. Umugore ari koza inzara? Mbese ntiyari agiye kugenda? None se inzara kari akazi? Mbese yari Mbese kugenda nawe urashaka asa ko njya mu nabi. gikoni guteka, nawe ujya Oya, koza sheri, inzara? ngwino ni ukuri, ngwino umfashe. Komeza unyibwirire, reke ibyo ngibyo Umva. Tubyihorere. Rero urabizi ko nta mugabo ngira, ariko sinaburara, reka reka, ntibibaho. Burara ku biryo se gute? Ku biryo? Ibiryo se bivuze iki? Mbwira neza mari Ku icyo kinyarwanda. mugabo, ku mugabo. Ukamukura hehe se? Iki? Nta kindi, no gukora ku cyuma gusa, ubundi nkabona uwo ashaka. Urabeshya. Izina ry'Imana. No, ntabwo ndi kubyumva. None se baby, nta cash waba ufite se ngo twisohokere? Cash gusa? Ubundi njye nkora ku cyuma gutya, amafaranga akaza. Wawe, ndumva ibintu ari fresh mwana. Cyane. Ahubwo wowe ko nabonye ufite akagabo wayobora ukuntu, eh? Ubundi wazajya wikinira deal zawe. Sha, umugabo wanjye rero, sha, ndamukunda pe, amfasha byose, mbese nta kintu adakora ku bwanjye. Ndamukunda, urumva. Ariko n'ubundi ntabwo uzaba umwanzi, ubundi uzakomeza umukunde, ariko nabwo umenye nyine uburyo wabona cash, unasohoke, unagaragare, abandi bakubone. Sha, nyine kugaragara ndabyumva, sinanabyanze, ariko sha mba numva wenda nabamukosereje. Gute se? Uba uzi ahantu haca? Bariya nubwo bijijisha kuriya, baba bafite deal nyinshi utamenya. Sha chérie, nta ribi, ibyo ngibyo nibyo gutekerezwaho, nzakubwira. Oya, nta bintu, ibyo ntabwo ari ikintu wafatira umwanya muremure, icyo ni ikintu cyoroshye. Ahubwo uhita umpa igisubizo uhite ngupasa umuntu. Hano wari uri kunsaba passe rero, kandi ndabona wowe nanakuriraho. Kundiraho se? Oya chérie, oya, ndumva afite ubwoba gusa. Nta ribi, ntugire ikibazo, we nzabitekerezaho, nzakubwira. Mwaramutse neza. Baby, ko ndiwe utishimye, bimeze bite? Byagenze bite? Uyu mushyitsi se ni uwahe? Sha, uyu mushyitsi ni umushuti wanjye nyine, nkiri umukobwa twari inshuti. Waba wicaye ukambwira, ntari. Sasa nabona ahantu nabihera. Bimeze bite se? Mbwira. Sha, wa munsi. Byagenze bite se? Urebye ibintu byambayeho na n'uyu munsi ndabyicuza. Byicujije ute se? Ahubwo mbwira ngo byagenze neza, ureke kumbwira ngo Ubu se usanzwe urabyicuza. mbona nitandiye gutya? Ubwo nyine byanyumije, nihaye ubusiramu bwawe bwanyobeye, sinzi aho buri Nari kuva. guca he do? Uba hose ntiwareba ubu no Chérie, wabaye iki? Yo, Yesu Kristo. no kurya, mana sha, ni intambara, ni intambara. Basi sorry. Uzi inkoni narendiye wa munsi? Uzira iki se? Burya nageze mu rugo nashebetse ku mugabo, ati nanjye ukankorera ibi, ukankorera ibi, ukankorera ibi. Yarankubise. Biri sérieux se? Ndikubwira ubyumve. Yesu Kristo. Sitaka abagabo b'iki gihe babaye bate? Njye rero uko numvaga uwanjye amfasha, numvaga ko nawe ukoresha chéri warangiza ntabanga pe. Ukambwira ngo ni ubwumvikane. Ni ubwumvikane rwose Ubu pe. se yaba ari ubwumvikane akangira gutya? Ariko yarakubabaje Reba koko we, nyine, yarakomoye koko. Cyakora Mana, buri wese afite uko aba yubatse mu rugo rwiwe. Ubwo biba byagenze ute? Ese wowe wabyihoreye ko ibyo Uyu utabimenye? nguyu yaracyari umwana, Ubundi ntabyo mujya yamenya. gushaka njye buriya muba muri kunyica. Mujya gushaka, mugiye gushaka iki? Inkoni? Koko. Reba uburyo ijisho ryanganye, mara yanjye. Aha, kambareke musigare basi. Sha chéri, genda nyine, ubwo ntibyaguhiriye. Gusa icyo mpamya Wihangane. cyo, buri wese afite uko yubaka urugo rwiwe. Nuko nyine nta kundi Nta nyine. matama ngewe mfite yo kujya mpora nkubitwa buri munsi, nzabyihanganira nyine rwubake gutya. Sawa, nta kundi nyine, genda. Ariko noneho narumiwe koko pe. Noneho n'umuntu baransekeje. Sha baby, njye mfite umugabo mwiza cyane. Rero yaraje yishinga ibyo umugabo wanjye ankorera, aragenda birashinga ku mugabo we ngo ibiki n'ibiki. Nagende nyine, nta kundi. Nyine ubwo umugabo amukubita gute? Sha, nanjye nibyo biba byanyobeye. Njye niyo mpamvu nifatiye umwanzuro wo kwigumira mu rugo, nta mpamvu yo kuzajya mpangana n'abagabo. Koko se urabona ari wo mwanzuro we, None nicyo gisubizo? Ibaze, reba uburyo itama ringana njyewe. Nuko nyine nta kundi, ni ukwihangana. Ubwo ni wa mugani, niko zubakwa, ariko mbwira. Mana we, noneho ndumiwe. Ariko nanone kudashaka ntabwo ari umwanzuro, kuko zo ingo zose ntabwo aba ari kimwe. Bamwe barahira, abandi bakagira. Noneho njyewe ha kugira ngo nzagende njye gushaka ngo amahitamo, nakwigumira mu rugo. Aha, ubwo niba ariyo mahitamo yawe nyine, ariko uzabigira. Yego pe. Nanjye sinabiguhitiramo. Kandi mbona nta n'icyo bintwaye. Okay. Bitwaye iki? Iyo nashatse umugabo ndamubona, iyo nashatse iki n'iki ndakibona. Ubwo urumva se inkoni? Sha baby, nyine ibyo ngibyo, iyo ugiye uhura na benshi gutyo bikuzanira uburwayi bugiye butandukanye. Ibyo byari ibya kera. Uburwayi se bumeze ute? Sha, nuko nyine tu. Reka reka, by'uburwayi, uburwayi se ni iki? Uzagende witekerezeho neza, uzasanga ukwiye gushaka. Nubona utagomba gushaka, nabwo nyine uzabyumva. Ngashaka urugo rumeze nka ruriya, nk'uriya mu mama itama ryabyimbye? Erega ingo zose ntabwo ari Wapi. kuriya. Buriya zose ni kuriya zimeze, usibye kariya kagabo kawe se nako mbona katameze ukuntu. Sha, ntunukire Wagize ngo umugabo. zose niko zimeze. Baby, ntunukire umugabo. Oya Umugabo mami, wanjye ntabwo ndamukunda, namwigo pe, nanjye ndamukunda ndamwubaha pe. kandi. Cyane rwose. Gisori cyane, nanjye ndamwubaha, ntubizi? Okay, ni ngaho rero, reka tugende njye kureba ko nakugurira kamwe hariya hirya. Sawa, urakoze.